Salut les amis, mumeze gute, nizere ko meze neza aho muri hose, nange meze neza. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbereke uburyo bubiri butandukanye wakoresha mu kuvura ibiheri byo mu maso ndetse n'inkovu zasizwe n'ibyo biheri. Ikintu cya mbere ni ugutoranya umuneke usa n'uhiye neza ufite twa tubara tw'umukara inyuma, ugakoresha uruho rw'indani rw'umweru ukuba ahantu hose hari ibiheri cyangwa se hari inkovu. Ibi bigufasha rero kuvanaho izo nkovu cyangwa se ibiheri, ukabikora nibura buri munsi mu gihe kingana n'ibyumweru bibiri. Ubundi buryo rero urafata cya gishishwa n'imineke ubikatekate, ubishyire uduce dutoya, ubishyire muri blender cyangwa se ukoreshe agasekuro kugira ngo ubisekure, maze uze kubona pate uraza gukoresha masque yindi mu bundi buryo wakwivura ibyo biheri. Iyo pate rero nayo nimara kuboneka uraza kuyikoresha mu ifu y'umuceri. Urafata ikiyiko kimwe cy'umuceri, ubundi ukivange na ya pate wakoze y'imineke n'ibishishwa, ubivange byose hamwe kugeza ubona ifu y'umuceri itari kuboneka tena. Ubundi witegure nawe ushake amazi y'akazuyazi, uyoge mu maso cyangwa se ukoreshe agasume uhanagura uruhu rwawe urutunganya uvanamo za makeup waba ufite. Ubundi ayo mazi adufasha cyangwa se ako gasume kadufasha gutegura utwobo two mu maso kugira ngo dufunguke treatment tugiye gukoresha kugira ngo ikore neza. Ubundi rero ugatangira gusigaho ya maske yawe, utanga massage yoroshye utababaza uruhu rwawe buhoro buhoro, wibanda ahantu uzi ko ufite inkovu cyangwa se ibiheri. Ibi nabyo ubikora buri munsi kenshi gashoboka kugira ngo wivure ibyo biheri. Resulta uzibona nibura igihe kingana n'ibyumweru bibiri, nibwo ubona yuko izo nkovu ziri kugenda cyangwa ibyo biheri. Warangiza rero ukabirindiraho nk'iminota 10-15 utari wabivanaho kugira ngo byinjiremo indani, then ukoga mu maso. Koga mu maso rero ukoresha amazi akonje cyane kugira ngo afunge twa twobo wari wafunguye. The same ubikoresha mu gihe wakoresheje na cya gishishwa. Urabona rero ko uruhu runoze rumeze neza. Ubundi ngiye gusigaho amavuta nsanzwe nkoresha mu maso. That's it, nizere ko namwe muzabigerageza. Bye bye.